Je suis un peu plus de temps. Non, va toi conduire quoi, nous massoir, cause qui coupe, tu couches sur les aïeux. On a vu ce qu'il y a, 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 mbonye definition nyayo bavuze ngo soso ni iki kuri musaza we Theo na personne de Theo yangwa na mushikiwe n'isho ya n'isho kise nkwanga urabizi urabizi neza iyo ukunda umuntu umwifuriza kugira amahoro amahoro giye kumase nawe uretse rwaste rugiye kuzana gatenye n'umugore wanje kwenye kwa huko, iyo ukunda umuntu ugora umwifuriza icyiza ukamushakira n'icyiza none nge ndi kugushakira ibyiza ukabyanga waserera ngo uteza n'iyihe ariko kuki ubona amahirwe ukayajugunyira inyoni nkajugunyira inyoni ntajugunyira inyoni urashimangira ntabishimangira iki aya ni amahirwe ubonye yo kugira ngo witwe papa buri munsi ntabwo ariwe uhora agombira ngo ukeneye kwitwa papa Asante bisho neza yabyara. Mhm. Bisho yabyara. Waramusuzumye. Ako bronze ko nyitiranye. Akurubyeraho sikuru tango no witeka. Ariko abahite. Ngiye namujyanye kwa muganga bamufatira isabe byose arabyara. Eh. Ako ari ubugira ngo ni blood. Rundi ibintu byose washize ku murongo. Ariko ubwo ubwo igihe byanwaye kugira ngo iki gihe kiba kigeze ha. Uzumwanya kwambwa. Uvumviriza. Nakumvise. Kumbe watumvirizaga. Akoso ibi ni ibiki no kwivanga mu biganiro by'abavandimwe. Ibi nabyo byishimiye. Nukuri. Eh? Jewe naje hano kugukemurira buri kimwe cyose naje hano kugira ngo wishimunezerwe naje hano kuri buri kimwe cyose icyiza rero wa mumva pe uyu mwera ndashakumenya ibyo se akubwira n'urukunda gukunda nkamusaza we nagaruka kwaka n'uramu tugize mushiki wawe nk'uyu huyu ukagira amahirwe yo kumenya uyu mushiki wawe ukunda gukunda wowe kwa cyane ndabikira byose sheri yarahamagaye uko uragira ngo sheri Wolf te pisine nene iki? Okay, nuko tubaze ibi. Ngira ngo nzave hano nishimye. Nzave hano hari cyo. Ubonye sho ufite pisine nene n'imodoka nini. Nyine bivuze mu gihe kitari cyanyacyo ariko. Ubona ko ari kumamakana. Umva. Ahubwo ibi nibyo nakwishima abonye shiri. Nanyinge ntabyo nchaka.
umva suri uvuye umushiki wawe umwumve nguhaye nguhaye amasaha make singushaka muri iyo basi bwa rimwe waretse ukazamperekeza nishimye ko ahubwo genda injira umva genda vuga na sister wanjye kuko biranungwe kumva sheri genda numve sheri genda numve sheri we ni bacha Tu peux faire ibitugihure nabyo cyaka ahubwo oya urabona kuriya mwakoze ubukwe wowe na Garase noneho kuriya baba bari kubaha impano bakaba impano yo hica nanjye nyine ahubwo sha uyu nyine ndashaka ko muzampa ndashaka kureba ko mpereza impano uri kumva y'umwisengeneza wanjye niyo mpamvu ndi kubikora nebuse bo wabyumvise Je suis là. Il ne vient pas de se faire. Il ne vient pas de se kugeraho icyo avuze agikora ni iki yamuhaye kugeraho afata umukobwa akamuzana ese ubu ni iki muri uru rugo ko ku buryo ikakubwira ikiri kara uri muri umwanjye ndagukunda kandi abizi ko ubizi neza ko ngukunda Solange, ubuzima busanzwe ashobora kuba nta kintu yamuhaye ahubwo akaba yaramuhaye ubutumwa agashyiraho na ngenda ugira ngo buriya bwenge yabugira ubona ibintu akora byose birimo ubugoryi bwinshi niyo mpamvu njya nkubwira ngo tuza isaha y'Imana nigera ukuri kuzajya hagaragara ndagira ngo umenyeshe ko bino bintu umutware wawe ntawe arashobora kuba bifite ahubwo muramukazi wawe abaramukazi hari igihe muramukazi yigira mushiki akigira n'umugabo uriya mukobwa yarenzwe ngo kuba mushiki arenga aho nyina atagera na se yihe izindi nshingano zo gufatira musaza w'imyanzuro Ku buryo umuntu w'umugabo yakwemera Solange akaza hano umukobwa indaya yambara kuriya ahubwo ni imyambaro yambara yigeze akubwira se ko ibyo bintu yabyemeye ubundi iyo muganiriye nk'umugabo wawe akubwira ko ibyo bintu niwe wabikoze ariko rwose niba avuze se ngo ntacyo gukora afite urumva ikindi abashatse gukora ni reka nkubwire simpamya ko muramu wanjye ibyo bintu yabikora agatinyuka nk'umugore yashakaga asabaga ko mugashyingirwa mariage bibiri ntabwo uno mugabo yaba afite ubwenge buri hasi gutya buciritse ku buryo yemera ko umugore yakoye amuzanira undi mugore ukiri muri uru rugo ahubwo Solange yigize umuntu uri ku rundi rwego muri uru muheto Solange ubwo hari umushuti wanjye twiganye yarashatse imbere yanjye muramukazi we barumvikana cyane ariko numvaga ko nanjye ko ngiye gushaka ariko bizagenda mura n'imbabura y'umukobwa isasu urusenda abaramukazi benshi bigira nk'abakeba mu rugo rw'abasaza babo ni ibintu ntabwo ari ubwa mbere ibintu bibonye hari abaramukazi baza akagenda akabinjomora hahandi ku giti cye urwo yarusenya nk'ibi yakoze ariko njyewe mpamanyije n'umutima wanjye nkatekereza ukuntu nganira na muramu wanjye neza nkabura ukuntu muramu wanjye agukunda n'ubusobanuro guhambye mba mbwumve ngo kuba baracetse urashaka ko kundema agatima kugira bigende bite reka nkubwire iyi ntambara ntabwo ari ugupfa kuyirwana gutya gusa mu mubiri ahubwo ni ukujya mu mwuka
tugahamagara Imana kuko Imana itamanutse ngize muri bibintu no kugwa nje nako pe ihangaye nda yaza mu rugo navuye juste sinzi cyo gukora ihangaye komera utegereze ihangane igicuku utegereze igitondo inkoko yabika itabika amaherezo buzake kandi umunsi umwe tuzakira itangaza cy'Imana ndabibona kunaniwe pe nange ubwanjye ari njye bitariho ni ukurindana niwe ari kureka nkubwira Imana dusenga ntabwo ari bayani ariko Joel ya unyibukije byabe byo Inter na mfa na Barcelona nono hari igitego twatsinze umva ndiruka ndasara kawo ngirimo amadishi ndamenagura umva wamaye umunotazi ndakuvugisha nyuma y'iminota 2-3-5 gutya Samers babarira mfite umugore n'umwana banga yubahisha umugabo mu rugo misa kusenye ntabwo yashuka ntarwose seriye Dr. Chimi jewe naje kubyara kurewe ntagabyara sinzi impamvu utabibona sura urabona nari mwiza ndeba ari ko nyitegereje neza reba mwiza ndeba hose rwose nakoze ntimo mfite none ya turajya hano hamwe uri mwiza ubwiza bwawe utegejwe n'undi mugabo utari njye ngo nibonge naje kuri misiyo yanjye ngo kuyisoza naje kubyarira umwana misiyo kenya na soso urashaka kumbyarira cyane ndabyishimiye reka twuzuze misiyo ubuzima soso yarabumbwiye rwose ubuzima bayemo rwose na mama wahari yishimiye na papa wahari yishimiye hari ikibazo oya nizere ko ibyo mbonye atari byo oya rwose wikuye wamwikuriye dore nawe yambaye ubusa imbere umva genda mana yanjye we uyu gutakubye ubwo tabyara ntabara n'abona mu gihugu cya leta ntabwo byara wowe akuse shere kuko wambaye gutya oya shere umva nkubwire kuko umva nyine oya mukomeze mufata ase wa se bikora ariko urumugabo mwiza kuya kubya wambabariye byonyine ko wemeye kuza muri salo kwicarana nawe yambaye atyo wambaye ubuki none se nge dore nambaye kabutura dore naramba gasengero nifatira akayaga harashushe se byara nkitwa umugore kwa ndagukunda urabizi none se nagushatse nagukunda urakoze wakoshe umugore wanjye wakoshe umugore wanjye yanyu bahate umusuzuguzi indayo ukayisuzuguza neza
Je suis un peu plus de temps.